Ijwi ry'Imana, apana rusange, ryawe. Igihe tugezemo si ijwi ryo ntabwo igihe cyo gusenga n'akavuyo n'akajagari. Sengana n'abari gufata umwanya usenga wenyine, wumva ijwi ryawe rirakuyobora hano imbere. Ntatari ibyo, shh. Muka Herodeya ugira se ngo yarapfuye? Umwuka wamukoreshaga uracyahari, ariko bamubwiye ngo twabonye Yohani i Yerusalemu ari gutamba, ngo kandi afite igihanga ku meza. We wabyumva? Turashimira Yesu wadukoreye ako kantu keza katuremamo ibyiringiro. Naho tuzapfa, mureke dupfe tuyiringiye, kandi tuzazuka. Mwakire ubunane. Rastoria fibigoria tuzimaikor totovaini Kriste mene kuva dukaramagatira bosonia ritaria rokodove menitari toderiani shitori brizeni toko ritaderia vagmosia rerigamarada siporia. Dukeneye imbaraga Reka zawe. Dusenye Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Kirisito umwana ukunda, turagushimira umugambi wawe mwiza, turagushimira umuteguro mwiza waduteguriye, turagushimira ko watwoherereje Yesu. Twari abo gucirwaho iteka, twari imbohe za Satani, Kirisito uratubohora. Twari mu rupfu, uratuzura. Twari mu gicucu cy'umwijima, udukuramo, uratumurikira. Izina ryawe rihimbazwe. Waratuzanye, uratwiyegereza, uduhindura abaragwa b'ijuru, turi ubwoko bw'Imana. Ariko ijambo umugaragu watubwiye, aratubwiye ngo twambaye agatimba, turi hagati y'amakara. Amakara yanduza, amakara yanduza. Mwami Imana yacu, kugira ngo dutambukemo neza, haleluya, dukeneye imbaraga z'Umwuka Wera, dukeneye imbaraga zidushoboza guhagarara dushikamye. Umugaragu wawe Yohana wari wuzuye Umwuka arahagarara, arahamya, abwira Herode, aramubwira ati: "Ibyo ukora ntabwo ari byo, ni ikizira, uriyanduje, uriyononye." Ka Herode yamucisha igihanga, yaciye umubiri, ariko ubugingo burasigara, ubugingo buba buzima. Haleluya, turagushima kuko utanga umwuka w'ubugingo. Turagusabye rero ngo utwambike imbaraga. Abagore ntubambike imbaraga, abagabo bambike imbaraga, abasore bambike imbaraga, abakobwa bambike imbaraga, kuko niba twambaye imbaraga zawe tuzanesha, tuzatsinda. Haleluya, no mu rupfu tuzabaho iteka n'iteka ryose, kugeza ubwo uzahamagara amazina y'abawe bose abapfiriye muri Kristo bakazuka. Haleluya, turagushima, turaguhimbaza. Wazuye abari bapfuye, urabakingurira, niko ijambo ryawe ritubwiye ngo urabatambagiza mu murwa, urabatemberana, bakora défilé, barazenguruka, bakora karasisi. Rastoria fibigoria tuzimaikor totovaini Kriste mene kuva dukaramagatira bosonia ritaria rokodove menitari toderiani shitori brizeni toko ritaderia vagmosia rerigamarada siporia. Dukeneye imbaraga zawe. Warakoze Mwami, warakoze, wadutegura ubugingo buhoraho, kandi umunsi umwe uzatujyana mu ijuru, uzahamagara amazina y'abawe. Haleluya, Umwuka Wera azakomanikana n'abari muri wowe. Aravuga ngo nimuhumure, yatangiye umurimo, niko yatangiye. Aravuga ngo nzi yuko ko iyo yatangiye umurimo mwiza muri hehe? Muri mwe, ari izagenda iwukomeza, iwushyigikira, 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 iwushyigikira. Yatangiye umurimo mwiza muri mwebwe. Ndagira ngo ngukomeze ibirenge n'amagambo bakubwiraga, bakubwira abadayimoni ngo birarangiye, hita ubabwira ngo biratangiye ahubwo. Ntukareke ibintu byose bivuga ngo abantu bose, nubona ibintu byakomeye ujye ushimira Imana ko ariho bigiye kuba byiza, kuko Imana ntishobora gukora ikosa ryo gukemura ikintu kimwe cyangwa bibiri. Irashaka ikareka byose bikiyegeranya, igashaka kugira ngo byiyegeranye, kuko iyo bitiyegeranye Imana ntabwo iza, ntabwo iza. Yabwiye Mose, iramubwira ngo ceceka, ceceka, imbere nubwo ari inyanja, inyuma ari imisozi, hari ikindi ndindiriye, ndindiriye abazakugendaho iteka ryose kugira ngo ngikemure rimwe. Imana rero ntishobora gukora ikosa ryo gukemura ikibazo ngo bakuvuze ngo umurozi umwe yaroze. None se ko niba ugira ikibazo hari udiha ku rugo, abazohera bizagenda bite? Reka abarozi baroge, kuko yakubwiye ngo uzabaho, ukomeze ubeho, ibanze bakwemereshe, abavuga bavuge, doko barangire. Imana niza kuza nayo ibikemurire rimwe. Abemera ko dufite Imana, muhaguruke dutere haleluya. Kemura ibintu rimwe. Kibikubwira nuko iyi minsi baguteza atajya guhitanya, nicyo kimenyetso. Kandi mu bintu biranga umuntu Imana izakomeza, icya mbere asimbuka impfu nyinshi.